Ese waba uzi impamvu intambara ya Kongo idahagarara cyangwa kuyihagarika bikaba byagorana? Igisubizo ni ubukungu nka zahabu cyangwa coltan bicukurwa mu birombe by'amabuye y'agaciro bya Kongo. Ese gukunda kumva kenshi ku mbuga nkoranyambaga ngo ati M23 yafashe ibice binini bya Kongo, ibyo bice ujye ubimenya ibyo ari byo? Ntugire ikibazo, kuko muri kino kiganiro gikugusobanurira ibice M23 yafashe muri Kongo ibyo ari byo ndetse n'ubukungu bigiye bifite. Wowe icyo usabwa ni ugutanga inkunga yawe ikomeye. Uti inkunga itangwa ite? Reba kuri iyo buto yanditseho subscribe. Nusanga utarakoze subscribe, ukande kuri iyo buto yanditseho subscribe, ufungure inzogera kugira ngo ibindi biganiro bizajya bisohoka kuri ino channel bisohoke nawe uhite ubibona mu ba mbere. Kandi wibuke gukanda like, iki kiganiro gisharinga inshuti zawe kugira ngo utabyibagirwa. Bikore nonaha. Naho njye mugiye kubana banyita Promesse, niyo nagize. Murakaza neza kuri Mesa Empire. Dore ibice umutwe witwaje intwaro M23 yagiye ifata muri Congo. Icya mbere, Goma, umurwa mukuru wa North Kivu. M23 yafashe agace ka Bukavu kabarizwa muri South Kivu, amajyaruguru ya Kivu. Umutwe witwaje intwaro M23 yagiye ifata ibindi bice muri Congo nka Minova, Numbi, Rumbishi, Shanje, Bweramana. Inafata agace kazwiho kuba gafite coltan nyinshi, Rubaya. Ibi bice byose M23 yagiye ifata bigiye bifite umwihariko w'ibikomoka ku butaka nk'amabuye y'agaciro, coltan na zahabu, ndetse na cassiterite, tin, wolframite. Aya mabuye yose tuvuze hejuru ni amabuye y'agaciro abarizwa mu butaka M23 yamaze kwigarurira. Agace kigaruwe na M23 kitwa Rubaya niko kazwiho isoko ikomeye cyane muri Afurika, niko gace gacukurwamo amabuye menshi ya coltan, kandi ako ngako M23 yamaze kukigarurira. Ushobora kwibaza uti M23 nimba icukurura amabuye y'agaciro, abaturage batuye muri Congo ntabwo bibagiraho ikibazo? Abaturage benshi baba hafi ya mines, mines naho bacukura amabuye y'agaciro. Abaturage benshi baba hafi ya mines barakubitwa, bagafatwa bugwate, basabwa gukora nta mushahara. Harimo abakobwa n'abagore bakoreshwa imirimo mibi no gutwarwa ku ngufu mu birindiro bya M23. Raporo y'umuryango ONU ivuga ko u Rwanda rukekwaho kuba rufasha M23 mu buryo bwo kugura intwaro cyangwa kurutera inkunga y'intwaro, ndetse no kugura coltan binyuze mu bigo by'ubucuruzi. Hari inkompanyi zimwe na zimwe muri Afurika y'Uburasirazuba zigurisha iyo coltan n'amabuye y'agaciro ku isoko mpuzamahanga. We dukomeje kubana kugeza kuri uno munota, reka nkwibutse gukanda subscribe, ufungure inzogera kuri ino channel kugira ngo ibiganiro byiza nk'ibi by'ubwenge ujye ubibona mu ba mbere. Kandi wibuke gukanda like. Gukanda like ni ukubaka umuryango mugari wa Mesa Empire. Ese intambara ya Kongo izashira ryari? Ese twakwizera amahoro mu gihe ubukungu bwa Kongo buri kujyanwa? Ese ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro buri gucukurwa muri Kongo, iyo mwitegereje mubona bufite uruhare mu ntambara ya Kongo? Mujye gusubiza muri comment. Njye mwabanaga banyita Promesse, niyo nagize. Reka duhure mu biganiro by'ubutaha. Uyu munsi twaganiraga kuri byinshi cyangwa ibice M23 yagiye ifata muri Kongo. Nimba utarakanze subscribe, nyamuneka kanda subscribe, ufungure inzogera kuri ino channel kugira ngo ibiganiro byiza nk'ibi by'ubwenge ujye ubibona mu ba mbere. Kandi ino channel icaho ibintu byinshi bitandukanye, ibiganiro nk'ibi byiza by'ubwenge, icaho comedy. Ndabakunda cyane, duhure mu biganiro by'ubutaha. Mukande like. Ciao ciao. Reba hano, nagiye mu kazi nazo cyane. Yewe we, icyo gihe Urazana umuyede hano. Wa mukozi ariko wawe nta nubwo ndamenya ushaka umusore. Boss, wambabari. Ndahamagara irondo. Ese ninde wakubwiye ngo? Nakubwiye ati nawe ugiye gutwara. Nose ko yego nyine uri boss, ariko ntabwo biguze. Ceceka. Reba urwo rusatsi rwawe. Ndagukubita zamu. Niba uturuka i Nyamagabe. Zamu. Reka, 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 reka. Nijye urabanza. Ntagasubiremo. Akantu ko ku kibuno. Reka, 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 reka. Ese ubwo ibyo nibyo wagakwiye kuvuga? Uramwishe. Nijye urabanza. Ntagasubiremo. Abanyamagambo we. Wajya ukabanya ariko wajya ugabanya. Nibyo wagakwiye kuvuga? Uramwishe ukuboko kugukuye. Neza mwana. Garafure nawe rero. Wajya ukabanya ariko wajya ugabanya. Neza mwana. Garafure nawe rero, ntukandenganye rwose.